Urakaza neza nanone kuri channel yacu ikwigisha amategeko y'umuhanda, ugatsindira provisoire kandi ukoze rimwe. Ibi ntago byoroshye kuko urabiharanira. Kanda subscribe kuri iyi channel, iryo jambo ry'umutuku, kugira ngo ujye ubona video ku gihe. Ikindi kandi, niba utarize, kanda amategeko y'umuhanda, andika amategeko y'umuhanda igika cya mbere kugeza ku gika cya gatanu, cyangwa wiyandikire igika cya mbere wige ugeze ku cya gatanu, hanyuma uraba ufite ubushobozi bwo gukora provisoire ugatsinda. Ubu turi kwihugura, ibi ni ibibazo turi gukosora nyine, tugahita tubasobanurira n'igisubizo. Okay, dutangire. Sobanura iki cyapa gisobanuye iki? Mwitonde abanyamaguru batambuka, mwitonde abanyamaguru batambuka, hagenewe abanyamaguru gusa, habujijwe abanyamaguru, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nababwiye yuko iki cyapa cya mpande eshatu kiba kiburira. Ikiburira rero ni kino, mwitonde abanyamaguru batambuka. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa kiri muri ubu buryo bw'umuzenguruko gifite ubuso bw'ubururu nk'uko bigaragara, nababwiye yuko kiri mu byapa biburira, ibyapa bitegeka, kiri mu byapa bitegeka. Ibiburira ni mpande eshatu. Rero tugiye guhitamo mu mahitamo ane baba baduhaye. Ni uko ikizamini gikorwa, ndatekereza ko mwese mubizi. Birabujijwe guhagarara, utegetswe gukatira ibumoso, utegetswe gukatira iburyo. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ikidutegeka ni bino bibiri byo hagati. Ikidutegeka iby'ukuri rero ni ikihe? Kuko bakunda kutujijisha. Hano baradutegeka ngo utegetswe gukatira ibumoso, kandi kino kimenyetso ntikireba ibumoso, kireba iburyo. Ubwo rero utegetswe gukatira iburyo, nicyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Twabibonye ko nacyo kiri mu byapa biburira. Iki cyapa kibuza, hagenewe inyamaswa zitwara abantu, mwitondere inyamaswa zitwara abantu. Inyamaswa zitwara abantu mu marushanwa. Icyapa twabonye ko kiri muri bimwe biburira. Kiratuburira iki rero? Mwitondere inyamaswa zitwara abantu. Iki cyapa gisobanuye iki? Ikimenyetso kiburira, ikimenyetso cyo kwitonda bihagije, ikimenyetso kibuza, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki kimenyetso muri ibi nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki ni ikimenyetso cyo kwitonda igihe gito, gikunze gushyirwa nk'ahantu inyuma y'ikinyabiziga cyagize ikibazo. Rero aha nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisate cy'umuhanda bivuga iki? Kimwe mu bice bigabanyije umuhanda mo uburebure bwawo, cyangwa se inzira nyabagendwa, inzira y'amagare, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisate cy'umuhanda bivuga iki? Ku bantu mwarebye amategeko y'umuhanda igika cya mbere murabizi neza. Igisate cy'umuhanda bivuga kimwe mu bice bigabanyijemo umuhanda uburebure bwawo, nicyo gisubizo cy'ukuri. Iki cyapa gisobanuye iki? Ikimenyetso cyo kurushaho kwitonda, umuhanda ufunze ibumoso, ikimenyetso cy'iteme, umuhanda ufunganye impande zombi. Ese muri ibi bine, muri aya mahitamo ane, igisubizo nyacyo ni ikihe? Ikimenyetso cyo kurushaho kwitonda se, umuhanda ufunze ibumoso se, ikimenyetso cy'iteme se, umuhanda ufunganye se, impande zombi? Igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Igisubizo cy'ukuri hano ni umuhanda ufunganye impande zombi. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Utegetswe gukomeza umuvuduko werekanwe imbere. Utegetswe gukatira iburyo. Wemerewe kugenda imodoka ibangikanye n'indi ibumoso gusa. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano iki cyapa urakibona kiri muri bimwe bitegeka. Hano utegetswe gukatira iburyo. Iki nicyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Biragaragara ko nacyo kiri muri bya byapa twize, byapa biburira. Dusome amahitamo baduhaye. Icyapa gitegeka: bibujijwe inyamaswa kwambuka cyangwa kuzambutsa. Hagenewe inyamaswa. Mwitondere inyamaswa zitambuka. Icyapa kubera ko yuko kibuza rero, icyapa kubera yuko kiburira rero, hano interuro ituburira ni iya nyuma. Mwitondere inyamaswa zitambuka. Icyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje. Ubugari ntarengwa bwa metero 2 na santimetero 75 bwemewe ku kihe kinyabiziga? Bwemewe ku kinyabiziga gipakiye iki? Gipakiye imizigo irenga ku mpande zacyo se? Gipakiye ubwatsi bw'amatungo se? Gipakiye ingeri z'ibiti cyangwa ibinyamisogwe se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ubugari ntarengwa bwa metero 2 na santimetero 75 bwemewe ku kinyabiziga gipakiye ubwatsi bw'amatungo. Iki cyapa gisobanuye iki? Nongera kwibutsa gukanda subscribe ku batayikanze, mukande subscribe kuri iryo jambo ry'umutuku, hanyuma dukomeze. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye mwitondere ikoni ry'iburyo, mwitondere umuhanda mubi, mwitondere umuhanda w'amakoni abiri, ahantu hateganye n'uruzitiro rw'amakoni yombi. Mwitondere ikoni ry'iburyo. Iki cyapa n'ubundi kiraburira, kandi turi kubona hano hari amahitamo atatu yose ari kuburira. Ubwo turashaka ikimenyetso kiri mu cyapa gihuza n'imburo imwe yo muri izi zatanzwe. Mwitondere ikoni ry'iburyo, oya. Mwitondere umuhanda mubi, oya. Mwitondere umuhanda w'amakoni abiri. Icyo nicyo gisubizo cy'ukuri. Iki cyapa gisobanuye iki? Umuhanda urafunze ku baturuka iburyo. Umuhanda urafunze ku baturuka iburyo se? B. Ikimenyetso cyo kwitonda se? Umuhanda ufunganye iburyo se? Umuhanda ufunganye ibumoso se? Igisubizo ni ikihe muri ibi? Igisubizo cy'iki kibazo, umuhanda ufunganye iburyo. Ubwo abari imbere, iki cyapa kiba kiri kutuburira. Iki cyapa gisobanuye iki? Abanyamaguru barabujijwe kwambuka. B. Hemerewe kwambuka ababyeyi bafite abana gusa. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri se? D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki muri make? Abanyamaguru barabujijwe kwambuka. A. Hemerewe kwambuka ababyeyi bafite abana gusa. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa Gisobanura ko hagenewe abanyamaguru, kandi nta kirimo hano, ubwo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki? Umupaka w'agateganyo se? A. B. Ikimenyetso cyerekana hafi y'ikibuga cy'indege se? C. Ikimenyetso cyerekana icyerekezo cy'umuyaga se? D. Kwitondera umuyaga se? Igisubizo muri ibyo ni ikihe? Cy'iki cyapa kigaragara hano. Iki cyapa ni ikimenyetso cyerekana icyerekezo cy'umuyaga. Ikimenyetso cyerekana icyerekezo cy'umuyaga. Iki cyapa gisobanuye iki? Ibirometero byo kugenda byo kugendwa ku isaha? Ikimenyetso cyo kwitondera umuvuduko? Kwemerera kurenza metero 30 ku isaha? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa kiri muri ubu buryo, kimeze muri ubu buryo, twabonye ko ari icyapa kibuza. Icyapa kibuza. Ibirometero byo kugenda ku isaha, ikimenyetso cyo kwitondera umuvuduko, kwerekana kwemerera kurenza kilometero 30 ku isaha. Muri aya mahitamo yose baduhaye, izi nteruro nta n'imwe idutegeka. Rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo, nta n'imwe idutegeka gukurikiza ikimenyetso kigaragara hano mu buso bw'umweru. Rero ubwo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Utegetswe gukomeza umuvuduko werekanwe ku ruhande rw'ibumoso. Utegetswe gukatira ibumoso. Wemerewe kugenda imodoka ibangikanye n'indi ibumoso gusa. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki ngiki ni icyapa gitegeka utegetswe gukatira iburyo, kandi nta kiri muri ibi bisubizo, muri aya mahitamo baduhaye. Ubwo rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Mwitondere ikoni ry'iburyo. Mwitondere umuhanda w'amakoni menshi akurikiranye. Mwitondere ikoni ry'ibumoso. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tuzasanga iki cyapa gisobanuye mwitondere ikoni ry'ibumoso, gitandukanye na cya kindi. Mwitondere ikoni ry'ibumoso kiba kiri kukwereka ko aha ngaha ugiye gukatira ibumoso. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Iki ni icyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gisobanurwa by'umwihariko. Turebe amahitamo baduhaye. Ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. Ntihemerewe gukoreshwa urwego. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano iki cyapa gisobanuye ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Iki cyapa nicyo gishatse gusobanura. Ukabimenya. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Ntabwo byemewe guturuka cyangwa kujya muri ibi byerekezo byombi. Kubisikana ntibyemewe. Mwitonde umuhanda ubisikanirwamo. Mwitonde umuhanda ubisikanirwamo ibyerekezo byombi bibiri. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa twabonye ko ari icyapa kiburira. Iyo bakubwiye ngo mwitonde baba bari kukuburira. Igisubizo rero hano ni mwitonde umuhanda ubisikanirwamo mu byerekezo byombi, ibisikanirwa mu byerekezo bibiri. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje, iki cyapa gisobanuye iki? Kiri mu byapa bitegeka. Kugira ngo umenye icyapa uba ugomba no kumenya aho giherereye, ubwoko bw'ibyapa giherereyemo. Mu mahitamo dufite kunyura mu mihanda ibiri, kwitondera umuhanda ufunganye, utegetswe kunyura ibumoso, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Utegetswe kunyura ibumoso, mwitondere umuhanda ufunganye, kunyura mu mihanda ibiri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa kidutegeka kunyura mu ruhande rw'iburyo, aho kano kerekezo katwereka, ariko nta mu mahitamo baduhaye nta kirimo, ubwo rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki? Umuhanda ufunganye iburyo, umuhanda ufunganye ibumoso, ntawemerewe kuza agana, ntawemerewe kuza akugana aturutse ibumoso. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iki twanakibonye, umuhanda ufunganye, ese ni umuhanda ufunganye iburyo, ni ufunganye ibumoso? Ntawemerewe kuza akugana aturutse ibumoso se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Uko bigaragara igisubizo ni umuhanda ufunganye ibumoso, icyo gisubizo cy'ukuri. Murakoze gukora ibibazo n'ibisubizo, mbifurije amahirwe masa yo gutsindira uruhushya rw'agateganyo ndetse n'uruhushya rwa burundu. Kanda subscribe kuri iyi channel yacu niba utayikanze, ukomeze kugira amahoro kandi murakarama.